Isoko dusangiye. Ngaho tera intambwe usange, uzane n'umutima, nkuyobora inzira, nkwereke isoko iruta iyo uvoma, uzavomaho ibihe byose. Isoko dusangiye iri mu burage. Ngaho tega amatwi unyumve neza, nkubwire amabwiriza y'urugendo. Ikirenge cyawe hamwe n'icyanjye mu rukweto rumwe, bimwe by'abahanga, mbese nk'impanga zizira urwango. Amabwiriza y'urugendo ntanagoye. Mu ruhago rwawe ushyiremo ubushake, impamba y'uyireke narayishatse, imbehe yanjye irasendereye. Duhagurukire rimwe nk'abajyana, ntiwatanye cyane utagerayo urushye, kandi ntunagende biguru ntege, ntavaho nkusiga ukayoberwa inzira ikugeza ku isoko izagutunga. Ntiwibagirwe icyo uvomesha, kuko ibyo uri buvomaho aho tugiye ku isoko dusangiye ngewe nawe bizagutunga, ubeho ruzungu, birandarande no ku buvivi. Imitima niyo tuvomesha, ahubwo akira inkuyu uhanagura umutima wawe, ushira ibizinga, were rwose use na sheregi, dufatanye gusigasira iyo soko. Intore Rudasumbwa wimanye u Rwanda niwe wadufukuriye iyo soko. Byamutwaye imyaka myinshi, amajoro menshi adasinzira, ngo ngewe nawe duhagurukanye, aturaga umurage utagira uko usa. Umubyeyi wacu genda mukeza, umutima we rwose ni nk'uwa Rurema, nako ni mugenzi w'iyaduhanze. Iyo soko yayise "Ndi Umunyarwanda", ayiterurana amaboko ye yombi, ati: "Ngaho Abanyarwanda, nimwakire umurage wanyu ndetse n'abanyu." Ngaho shira impumu, ndabona dushyitse isoko dusangiye. Ngiyo vomo, harimo amahoro asesuye, harimo umutekano uhamije ibyimbo, harimo ubumwe n'ubwiyunge, harimo gukora cyane n'iterambere, harimo ubudahemuka no kwihesha agaciro. Ngaho voma, unywe uhembuke, duhore ubwo Bunyarwanda. Munyarwanda muvandimwe wanjye nkunda, ubwo tuvomye twicare gato, nzane ya mpamba, dukomeze ubumwe. Nubwo dushonje tubigire gipfura, mbese dusangire tudacuranwa, ahubwo tujye inama yo gusigasira ibyo dusanze muri uyu murage. Uyu mubyeyi yaturaze byinshi, nitubisigasira tukabirinda tukanabyagura bikagwira, uyu Rudasumbwa papa wa twese tuzaba tumuteye ineza, ariko ni natwe bifitiye umumaro ko bizadutunga ndetse n'abacu. Haguruka dutere intambwe ndende, tugende dukore ibikorwa bivuge, duhore twese imihigo duhiga, hato tutatagaguza uyu murage. Ijabiro kwa Jambo twazavuga iki ko nta n'ijambo twaba dufite? Dore uravomye nanjye ndavomye, kandi rwose turishimye. Ngaho genda uheho n'abandi, ubabwire ibyiza by'iyo soko, ubabwire ko yitwa "Ndi Umunyarwanda", baze bose tugishire hamwe, duhamye ibirenge mu Bunyarwanda. Ngaho voma.